intambara ni ibikoresho by'Imana. Imana ikoresha intambara kugira ngo igukomeze umutima. Buri ubwiye abantu amasezerano yawe yose buri mugenda ugana kugupfa bakurangiza. Ubundi sezerano ryose Imana iguhaye rigomba kujyana n'ibanga. Nubura umwanya wo gusenga kugira ngo Imana ikurinde. Hari abantu bafite umwanya wo gusengera kugira ngo. Iyo ugiye ku misozi y'amasengesho abantu basengera usanga y'abantu basenga bikoreye amabuye avuga ngo iribuye ni kanaka ndamuhirika kandi ugaza ngo banahirika. Abantu barero bajya bazirika amasezerano y'abandi, umuntu akabona ko umuntu ari gukomera, umuntu akajya asenga ngo Mana ibintu bigereho byambaye. Rero ibintu byose bisobanukirwa bisobanuka mu gusenga. Ndimo senga Imana nibwo ampishurira irambwira ngo niwe wagiye wizirikira amasezerano. Ni gute? Kuko ugenda ubibwira abantu. Iyo uzagera kuri ugera kuri ugeragezwa. Yabazagera hafi, iyo uzagera hafi nabwo ugera hafi ugeragezwa. Mu by'ukuri iyo umaze kumenya kuri guca mu rugamba bitoza guceceka. Nicyo gisubizo cy'ibintu byose. Ibyo bibaho cyane byambaye guhura n'umuntu ukwanga kandi ntaho wamushyira. Muri kumwe mwisi harigomba gukora umurimo w'Imana. Imana yambwiye ngo nkwatuze kwica umuntu. Nge ntago nishe umuntu, sinzi no kubaga n'inkoko, nibyo bintu ntago nabishobora. Arambwira ngo hari umuntu wishe. Amfata ukuboko arambwira ati ngwino nkwereke umuntu wishe. Kuko icyo gihe nsanze ku rusengero tugiye gutangira amateraniro. Antungira urutoki muri korari anyereka peza ngo uriya mugabo uri wagazariya ngo waramwishe. Ese gute kandi ari muzima? Amahoro Imana abane namwe mwese mukomeje kudukurikira aho muherereye hose. Turakwifuriza rero kuwiteka aguha amahoro mu byo uri munyuramo byose. Ushobora kubona bigukomereye ukabona umunsi ntago uri burenze. Ariko nongeye nkubwira inkuru nziza, uyu munsi kuba ugihumeka umwuka w'abazima kuba Imana yakongereye umunsi wo kubaho. Icyo ni cyo gishoro cya mbere, kuba ugihumeka umwuka w'abazima. Ikindi cya kabiri noneho mu isi y'umwuka, impamvu Imana yaguhaye uyu munsi mushya ni uko hari ibyo yakuvuzeho itegereje kubisohoza, itegereje kubona kugirirwa neza n'Imana kugira ngo nawe uzavuge ngo Imana yarahabaye, uzavuge ngo Imana yaraguhishe, uzavuge ngo Imana yarakwimanye. Urumva ko ufite impamvu rero zo gushima Imana ndetse no kunezerwa. Ikaze kuri Nkunda Gospel. Uyu munsi tugiye kuganira rero n'umukozi w'Imana, n'umuvugabutumwa benshi baramukunda ku mbuga nkoranyambaga, kwa kundi bavuga ngo uno muntu ubutumwa Imana iri kumuha, ubutumwa iri kumunyuzamo, buri guhembura imitima ya benshi, buri gufasha abantu benshi cyane mu Rwanda no ku isi hose. Uyu munsi niwe rero tugiye kuganira. Yitwa Evangeliste Xavier Rutabagisha. Tuguhaye ikaze Xavier. Murakoze cyane. Amakuru? Amakuru ni meza. Turanezerewe kuba Imana yongeye kuduha umugisha wo kubana nawe. Natwe turishimye kubwo kuza kuri Nkunda Gospel. Yego. Yesu abaho umugisha mwinshi. Hari utu video twinshi wakoze, nigeze nkubwira kamwe nkunda. Yego. Ako wigeze kuvuga ngo uzakinisha ibindi. Ngo ntuzigere ngo ukinishe Imana, ngo uzakinishe ngo bene wanyu. Wari n'uzakinisha ariko ngo akagutimbura. Ongera ukadusubiremo kaka. Ntagomba nkibuka cyane, ariko nyine nyigishaga ko abantu badakwiye gukinisha Imana. Ushobora gukinisha ibintu byose bibaho, ariko Imana ntabwo ikinishwa. Imana irahambaye ku buryo idakinishwa na gatoya rwose. Yego. Yego. Uyu munsi ibyo tugiye kuganiraho rero ni intambara zo mu muhamagaro. Harimo ibinyoma, bene data badushinja, amagambo bagenda badushinja. Wigeze kuvuga mu biganiro naragukurikiye ngo hari igihe wari usezeye agakiza ukavuyemo kubera amagambo bene so bakurembeje. Yego. Yego, nabonye na Vestine na Dorcas. Harya Vestine na Dorcas urabazi babaririmbye? Ndabazi cyane. Abana bakugabiza ribane. Ubazi gute babona gute? Ni abana b'abahanzi baririmba neza kandi bafite icyerekezo muri gospel, ndetse ubutumwa bwabo ubona ko bugera ku bantu bose. Hari abahanzi barimo indirimbo z'Imana ukabona zikurikirwa n'abantu b'igice runaka mu itorero babamo gusa, ariko bubona ko ari abahanzi b'igihugu n'isi yose. Yego, hari abantu bavuga ko basimbuye Theo bose babireba. Uramuzi za ndirimbo ze nigeze kuganira, bakunda kuririmba ku buzima. Ni nayo mpamvu abantu bakunda makundi indirimbo zabo. Indirimbo yitwa Ibuye, bafite indirimbo Nzakomora. Ni ibintu by'ibihondesho. Yitwa Umutaka. Indirimbo zabo zumva gute? Ndazizi cyane. Bafite indirimbo nziza zirimo message nziza, irimo ihumure. Irimo ihumure ndetse wumva ko zikora ku mitima y'abantu. Ndetse iyo ucunze ni cyo wari uhereho cya topic, abantu muri iki gihe bafite intambara nyinshi. Bafite intambara z'uburyo butandukanye mu ngo, abantu bararushye cyane. Rero iyo hasohotse indirimbo nk'iriya iza yomora ikora ku mitima y'abantu, abantu bakeneye kubohoka bakaruhuka. Kuko hari ubuzima abantu basangiye muri rusange, butari ubuzima bwo mu rusengero gusa. Bo iyo baririmba wumva bakora ku buzima bwose muri rusange. Nicyo navuga ku butumwa bwabo bakunda gutambutsa, kuko wumva baririmba bavuga gutabarwa, Imana irakwibutse nta makuba, baririmba nyine uburyo Imana itabara abantu.
abavuga ko ari bo baje gusimbura Theo bose babireba za message yatangaga umuntu wese agira umuhamagaro we ariko ahubwo bari mu kirenge cye hari abantu buriya imihamagaro igira inzira zayo bari muri mu murongo mwiza cyane wo muri cyo gihe cy'aba Theo ahumuriza abantu yego mbere yuko tubavaho basohoye indirimbo yitwa umutaka nabonye ari umunyamakuru avuze ngo bacu imvura iguye ngo ahita basohoye indirimbo yitwa umutaka ariko muri indirimbo reka tujye ku magambo yirimo baravuga ngo Uwiteka araturengeye akuyeho ibirego by'ibinyoma ibirego by'ibinyoma ese biriya bintu ni amarangamutima yabo cyangwa ibintu biri muri Bibiliya ni message ijyanye biri muri Bibiliya kuko iyo usubije amaso inyuma ugenda ubona abatubanjije nabo byabagaho buriya mu isi nta buzima buri rusange ibintu byose ni ubuzima bugenda bugahinduka bwo bukagaruka bugenda bwisubiramo mu by'ukuri biri muri Bibiliya abantu bakera baragambaniraga nabo Bibiliya buri ivuga ubuzima bwose nta gihe kiriho ijambo ry'Imana itavugaho ku buryo ashobora kuba yigiye ngo uvuge ngo icyo gihe nta ijambo ry'Imana rikigeramo ijambo ry'Imana rigera mu bihe byose biri muri Bibiliya rero Uwiteka ajya yibuka abantu mu bihe bikomeye cyane urugero nk'inkuru ya Yohana afite mu kirere witwa Penina aho Uwiteka ryose amutoteza amugora cyane ariko akumva ihumure ry'Imana yageze nubwo Hana atangira gusenga ngo atavuga agasengera mu mutima gusiminwa ariyo inyeganyega kugeza ubwo umutambyi Eli ngo yamubonye aravuga ngo wa mugore we uzageza hehe isindwe ryawe kuko yaramurebaga akamubona nk'umusinzi abantu bajya basindishwa n'ibibazo iyo rero ugize umugisha ugahura n'indirimbo nk'iriye irakuzanzahura urakoze cyane tugiye kuganira ku ntambara rero zo mu muhamagaro waba warigeze uhura nazo nahuye n'intambara mu muhamagaro kandi abantu bose bahura nazo umuntu wese aba afite igishaka kumusubiza hasi kuko umuhamagaro ni ukuvuga ngo ni urugendo hari icyo Imana ibiguhamagarira hari ibyo Imana iguhamagarira guhindura rero ugenda uhura n'ibintu bigusubiza inyuma kugira ngo udasohoza ya misiyo yawe abayisohoza rero n'abagira umutima wihangana intambara nanjye narazigeze mu murimo wagize izihe urugero iza mbere nuko iyo ukorera Imana buri imihamagaro ntingana habaho abantu bagiye buri muhamagaro umeze nk'irushanwa ry'igare ry'amagare cyangwa irushanwa ryo kwirukanka uko abantu bagenda biruka bamwe bananirwa bagasigara mu nzira abandi bagakomeza rero hari abavuga butumwa zasanga babwiriza ubutumwa hanyuma hashira iminsi ukabona yarabiretse hari abahanzi baririmba indirimbo akaba kuri hiti mu myaka ibiri ikindi gihe ukabona atakiririmba hari undi uririmba uzi nawe ubwawe tujye twajyaga dukurikira cyane turimo muri korali z'urubyiruko na zaye ba Apolineri bandi n'uyu munsi bakiririmba hari abandi baje mu bihe byabo bya nyuma babivamo rero iyo ubwiriza ubutumwa hari ubwo abantu babona uri kumuvuduka uri hejuru y'uwabo bagatangira kukurwanya ikindi ni abantu bakurwanya mu buryo bwo kugira ngo ibyo uvuga kuko nk'urugero iyo tubwiriza ubutumwa hari igihe ubwiriza abantu babwira kuva mu bibi abantu bakabifata nk'ubwanzi bakabifata nk'aho wigize umukiranutsi ibyo nabyo barabigira ariko ikiriho cyo hari abantu bagira umuhamagaro utamara igihe kinini cyane akabwiriza ubutumwa mu myaka itanu icumi ugasanga yagiye mu bindi hari abandi byahindutse ubuzima ariko Imana imuhamagarira gusa ari cyo akora ikindi cya kabiri ntabwo impano zingana hari umuntu ubwiriza neza cyangwa se aririmba neza undi agerageza icyo gihe rero wa undi ugerageza akarwanya umwe ubwiriza neza hari n'undi uri hejuru ukagenda abona abandi bagenda bazamuka akagenda barwanya kugira ngo batamusanga hahandi baje kungwanya baje guhagararaho mpagaze kumbuza umugati agatangira kubarwanya ariko intambara zose ziba mu rusengero zishingira kuri Satani kuko burya Satani abonerwa mu bantu cyane mu ntambara nge nagize zikomeye mu muhamagaro wanjye ni intambara za bene data ariko Imana ibigira ngo itwigishe kubera iki intambara ni ibikoresho by'Imana Imana ikoresha intambara kugira ngo igukomeze umutima Dawidi ntabwo yari gukomera iyo wabamutetesha akaba bucura umwana wa bucura umuhererezi ariko yarwanyijwe na se na bene nyina uri bukumusa ajya kurwanya Goliyati ngo baramwitegereje baravuga ati kanuka ntije ubundi basutse amavuta gatangiye kwishyira hejuru kubwo utuvuta duke cyane bagasutse ejo bundi bakabereye ariko ntibari bazi icyo aganamo niyo mpamvu abantu bamenya ibikwicayeho ariko ntabwo bamenya ikikwicayeho ikikwicayemo imbere umuntu rero uyu nguyu ukomeza ushaka kugenda we abarwana n'ijambo rimuri imbere abafite ikintu arwana nacyo kiri imbere muri we ariko abandi icyo kintu ntabwo bakibonesha amaso witega kuzagera cya gihe ukomeye
nibwo bazamenya ara kantu uvuze ngero gasubira ngo abantu bamenya iki kwicayeho ariko nago bamenye kwicayemo imbere gasubira mu kadusobanure ne ijambo imana ikuvuza ni ligaragarisha amaso buri yubwiye abantu amasezerano yawe yose buri mugende ugana kugupfa bakurangiza ubundi sezerano ryose imana iguhaye rigomba kujyana nibanga haye ariko isenyuka umuntu akoresheje amagambo Iyi Imana ikubwira kuko umuntu aba akiri muto agira ngo bene se bose baramushyigikiye hari ubwo ugenda ubabwira imigambi Imana igufiteho uziko Imana yambwiye ko izangirira gutyo uziko byangirira gutyo ah bagahita bakurangiza ibyo bibaho rero iyo mihamagara ibaho ikindi habaho kudashyigikirana kandi uko kudashyigikirana n'undi kujyana n'iki nuko uyabona uyagiye gukomera siwo rero umugambi w'Imana kuko umugambi w'Imana si ukugira ngo uyakomere ku giti cye no kugira ngo ubugambi bw'Imana bukomere ariko abantu bashyigikiranye kuko biravuga ngo turi Yesu Kristo ni igiti twe turi amashami neno ayo mashami ngo yose agomba kwera imbuto ngo ishami ryose ritera aryanganyaho amahagi rero hari igihe amashami atangira kuma neno agashaka kugira ngo yumane n'amashami akiri mazima umuntu akaba ari muzima undi kuko yabona yamaze kwandura yagiyeho ibyondo agashaka kugira ngo asige n'abandi ibyondo nabo bandure nk'uko yanduye basebe nk'uko yasebye ibyo bibaho cyane urakoze cyane inshuti yudukurikiye nawe wahuye n'intambara zo mu muhamagaro wahuye n'abo bantu twandikire munsi tubwire intambara wahuye nazo kandi turagushimira ko ubukomeje kudukurikira mu kiganiro savi watubwiye ngo intambara wahuye nazo zikomeye n'iza benezo yego zari zimeze gute bo iza mbere zari zishingiye ku kuba umuntu adashaka kukomera ujye imbere kuko hari ibintu bitatu urabona abantu barasengana kugira ngo ukomere bisaba ko wigira kubusanze mu muhamagaro hari igihe usengana n'abantu imana ikakubwira ko uzakomera ndetse imana ntabwo ica ku ruhande ikubwira buri ntambwe uzagira kuri buzagira na bamwe babyumva habaho n'icyo bita kuzirika amasezerano abantu bagasubira ahandi imana yakubwiriye bakajya gusenga kugira ngo imana itazasohora bya bindi wowe kristiyan nguhaye umugore mwiza ngize gute abantu bakajya gusenga ntazamubone asaba story imwe ikomeye n'abakobwa babiri imana yabahereye hamwe amasezerano uko bazakora ubukwe umwe abona umugabo mbere abona fiance mbere noneho amaze kumubona hashize iminsi n'undi nawe abona fiance wa wundi rero agira ishyari umwe abonye fiance mbere akumva mugenzi badashaka ko akora ubukwe habura ibyumweru bibiri gusa kugira ngo akore ubukwe akora amasengesho y'iminsi irindwi ibaze kugira ngo umuntu akore amasengesho y'iminsi irindwi asenga kugira ngo uyu Imana yavuganye nawe Imana itazasoza bya bindi yavuze ariko ikiza Imana ni inyangamugayo ntabwo Imana izadukurira amaho iyivuze isohoza ibyo yavuze wa wundi ajya gusenga abwira Imana Mana ndashaka ko utazasohoza amasezerano y'uriya muntu arabisengera cyane kandi Imana igihe ibikora abantu bibwira ngo ntabwo Imana ibikora buriya gusenga kurakomeye hari igihe Imana ibaraguha isezerano ngo icyo uzansaba cyose zakiguha kubera ko wagiriye umugisha ku Uwiteka akwemera gusaba ko icyo uzamusaba cyose zakiguha umuntu akajya imbere akavuga ngo sinshaka ko ibi bizagenda gutya Imana namubwira ngo nibyo ubukwe bw'uriya mwegeje inyuma h'imyaka ibiri ariko ubwo yamwegeje inyuma imyaka 8 arategereza imyaka 8 urumva igihe kiba gishize n'igihe umusore ataza ahita mureka kwishakira undi ariko mu murimo w'Imana habamo intambara kandi izo ntambara zimwe n'umugambi wa Satani izindi n'umugambi w'Imana umugambi wa Satani ugambira iki kugira ngo utabwirize ubutumwa udakiza ya mitima y'abantu igomba gukira ibyo bintu bibaho cyane intambara nagize mu murimo rero ni intambara sinavuga ko ari njye wahuye nazo ngenyine kuko abantu bose bagira intambara nahuye n'akaga gakomeye ka bene data tuzamukanye umuntu arota avuga ati nzagira kuri ibi kuko habaho abantu babiri hari umuntu wahamagawe hari n'umuntu wihamagaye kuko abona kubwiriza ari byiza kuko abona kuririmba ari byiza kuko abona gucuranga ari byiza na ya mihamagaro yose iba mu rusengero nawe akumva arabikunze we yabyiga kuko atari umuhamagaro we ntibigende neza umuhamagaro akawuhindura kurwanya ba bene se tuzabatandukanyiriza he abahamagawe n'abihamagaye bizatandukanywa n'igihe umuntu numubwira ko Imana yavuganye nawe uzakugira neza ukabona atabyumva uzamubwire ngo igihe kizakubwira kuko uko iminsi igenda iza niko ibihu bigenda biva ku buzima bwawe ugahinduka cyakindi Imana yavuze uzaba cyo ibi rero ntabwo abantu babimenya ahubwo bemera ari uko bya bindi Imana yavuze byabaye nteye ubwoba ngo abantu bashobora kuzirika amasezerano yacu ariko se aramutse ubimenye ko afite gahunda yo kuyazirika wowe ugahita ujya gushyingura yiwe noneho ukayashyingura burundu Imana ijya ibyemera ibyo ngibyo ntabwo waba ubaye umupfapfa nkawe ahubwo iyo ubimenye urasenga hari ijambo abarokore bakunda gukoresha rivuga ngo umuntu utakurushije gusenga ntakagutera ubwoba
nubura umwanya wo gusenga kugira ngo Imana ikurinde hari abantu bafite umwanya wo gusengera kugira ngo upfe iyo ugiye ku misozi y'amasengesho abantu basengera usanga y'abantu basenga bikoreye amabuye avuga ngo iriwe ni kanaka ndamuhirika kandi ugazanga abana hirika naho baririmbana muri korali naho babwirizanya ubutumwa ntabwo se ugibona kumbuga nkoranyambaga bagahirika intambara zabo intambara zikomeye ku buryo abantu basigaye bazirwana no kumbuga nkoranyambaga nicyo rero kigaragaza ko abantu bamaze kugaragaza ko ubundi hari ibintu bibiri Kristo agomba gusobanukirwa buriya habaho icyo bita ubupfura bw'umuntu uko ateye kamere ye hakabaho n'agakiza hari ubwo agakiza rero kaza ntigahindure ubupfura bwawe umuntu yagukorera amakosa bikaba bihwanye na kwa kundi yahoze kera aracyari wa wundi buri Imana ibwira Aburahamu ngo siga inzu ya so wakajyana Loti Imana ikabona nk'ikibazo Imana ari zikora utari ikibazo kuri we iyo Imana iguhamagaye nicyo kintu abantu bakora rero kindi harimo n'igihe abantu bakurwanya biturutse kuri wowe kuko hari igihe Imana iguhamagara wenyine ugashaka kujyana n'urugo rwose ngo ngere inzu yanjye tuzakorera Uwiteka kandi Imana ishaka kwikorera wenyine nabikazabahamagara ku giti cyabo guhamagarwa n'Imana bw'uburyo bwari bwo bwose Imana iguhamagara nk'ikinege ntabwo ihamagara koperative si urugo rwose iyo birashoboka Imana igihamagara urugo rwose ariko hari ubwo ihamagara umwe muri bo uyu akavunwa no kugira ngo bose baterurire icyarimwe uyu muntu azavunika kuko arimo gukorera mu ruhande Imana itarimo Imana ihagaze mu byivuga ntabwo Imana ihagaze mu marangamutima y'umuntu uko umuntu yibwira ngo ndabizi neza birashoboka ko Imana yajya no Imana ihagaze mu byitekereza gukora abantu rero bajya bazirika amasezerano y'abandi umuntu akabona ko umuntu ari gukomera umuntu akajya asenga ngo Imana ibintu bigereho byambayeho hari ubwo nabaga mfite nk'amavuga butumwa abantu miye nko mu bihugu by'amahanga nkajya gusenga nkabibwira bene data muzi ko mfite abantu miye bakarara basenga buriya amasengesho ntabwo abantu bazi imbaraga zayo ntabwo dushaka ibintu bizabaho kandi koko bakabizirika ejo ukajya kumva abantu baragutumiye ati wihangane ntabwo byakunze hari nubwo abantu babura ubushobozi kandi bakwifuzaga cyangwa se ati twabonye undi muntu nkaba uriteka ryose nibaza impamvu rero ibintu byose bisobanukirwa bisobanuka mu gusenga ndimo senga Imana ni bwampishurira irambwira ngo niwe wagiye wizirikira amasezerano ni gute kuko ugenda ubibwira abantu buriya Esteri ntabwo ari ku mwamikazi yagenda abwira abantu ngo njyewe ngo ni umuyudakazi byamusabye kugira ibanga iyo ushaka kugira ngo ugere kure hahandi Imana yakubwiye wirinda kwicisha bugufi ukirinda guceceka ntabwo Imana ikora ninjajwa none se kwiye umuntu afite icyifuzo agenda muri bene se ati bene data munsengere yego tubireke oya ntabwo ubireka ariko ntabwo ubwira abantu bose ureba umuntu wizeye kuko biri avuga ngo abakozi b'Imana nimva abantu bahambamo abantu kubera inyota bafite yo gusenga nta nubwo bazi Imana bari gusenga iyo ariyo niyo wafata ibi ukarishyira ukavuga ngo nimuze musenge iyi n'Imana abantu bapfukama bakayisenga kuko abantu bafite inyota yo gusenga ariko ntabwo bashaka gusengesha umwuka kandi bibiliya ivuga ngo musenge ariko musengesha umwuka iteka ngo mu buryo bwose bwo gusenga bisobanuye ngo gusenga bigira ibyiciro byinshi ariko bisaba gusengesha umwuka ntabwo ari ugusenga nk'uko mbitekereza hariho inzira hariho umurongo wo gusenga gusenga bigenda gutya bagenda gutya iyo ugiye gutanga ibyifuzo nabwo ubwira bene so bakeye nayo ugenda ubwira ibyo kandi n'ibyifuzo burya ntuvuga byose hari ubwo umuntu atanga ibyifuzo mu bwenge ndashaka ko musengera Imana ikama kugwiza imbaraga singa ngo ugende uvuga detaye uvuge byose kuko abantu barakurangiza hari imihamagaro itaravutse kubera amagambo ba nyirayo bagiye bayivugira abantu Imana yambwiye ko nzagera kuri ibi nzagera kuri ibi n'ibi abantu bahita bakurangiza yego yego kujya tugenda tuvuga mu makode nta kugenda no kuvuga muri code ukagira password iyo bivuze urapfa upfa utaratangira kubaho ibyo bibaho cyane harimo n'abandi Imana yahaye umuhamagaro kubwo kurangarana bene se barawubambura bapfa bakiri mu nzira ibyo bintu bibaho cyane intambara ikomeye wahuye nayo mu rugendo rw'umuhamagaro yego ni aya n'amagambo kera natinyaga amagambo cyane ubu ntabwo nkiyatinya ariko numvaga ndamutse menye ko umuntu yamvuze uko ntari namuha n'amafaranga kugira ngo atamvuga iyo ni intambara nagize ikomeye cyane intambara ya kabiri niyo kwizera abantu nizeraga umuntu nkatungurwa no kubona yampemukiye n'uyu sarahemuka n'uyu ibyo bintu byambayeho cyane umuhamagaro n'intambara ugira bingana n'aho uzagera umuntu uzagera kuri ahura n'intambara nyinshi zikomeye uzagera hafi nawe agira intambara nkeya mu magambo make iyo uzagera kuri ugera kuri ugeragezwa
yazagira hafi iyo uzagira hafi nabwo ugera hafi ugeragezwa ni nkuko umuntu afatiwe akajugunya mu mazi amazi ameneka ava muri cya kintu ajugunya imibuye angana n'uburemere bwa rya buye ajugunyamo cyangwa se n'ingano yaryo abantu rero bakumaramo bakumaramo umuhamagaro urakoze cyane inyigisho ko iryoshye cyane hari umuntu udukurikiye yaryohe nawe kuri YouTube ngo atubwire niba aryohe atangiye kuzamo na physique none umusaga formule twize kitwa pressure ngo ni force sur surface yego ibyo ngibyo byibuye uri kubita mu mazi amazi yasandaye cyangwa yego none so ntambara z'amagambo abaga bakuvuga iki mu nzu y'Imana se abantu bavuga eh haba amagambo cyane kuko icyambere bakuvuga bakwita icyo utari icyo udashobora no gukora mu muhamagaro hari ubwo abantu kuvuga urumusambanyi ibyo ni ibintu bisanzwe bimenyerewe kandi burya nabonye ikintu umuntu atinya uwo ari we wese umuntu atinya ko bamwita icyo atari none se Savier ko uyu muntu aba kureba nkanjye ngira amahirwe yo kubonana nawe nasanze ari n'inshuti zanjye zindi muziranye yego ko umuntu abona rwose no kuvugisha abakobwa sinzi ko ari n'abakobwa umenye umuvugana ubu nawe ibyo byose babigushyizeho ni nk'ikibazo barabikubwira nta muntu batabibwira ahubwo hanze aha kubera na social media ihari nino hariho amagambo intambara zagiye ku isi hose kera abantu barwanaga intambara zo mu rusengero uyu munsi abantu barwana intambara zo ku isi hose buracya mu gitondo kisanga bagushyize kuri social media noneho nk'abahamagarwa bari mu ngobo kuko Imana ntabwo ihamagarira igihe kimwe hari ubwo wisanga umugore yagiye kuri social media kukuvuga akagenda avuga ati umugabo wanjye gutya na gutya gutya ukumva ibintu ye abantu bagiye kuzasara ariko njyewe bo ni nyinshi z'uburyo butandukanye ariko harimo amagambo kuko umuntu ashobora kugenda reka nk'urugero ntangira gukorera Imana urumva wagiraga amagrupu gashinga nka grupe n'ibyo byose ntihaburaga bene data mu bana akagenda akajya akorega mu itorero ati kana karaturisha bakagutubira ati ngwino usobanure ukuntu ry'amaturo ni ukuri ntayo ni ubwiza bana icyo gihe rimwe rimwe haryo wisanga mu bisha mu bihano mu biki byose byo nibaho cyane abantu bahura n'intambara zikomeye kuko uyu munsi abantu barimo barwana n'ibintu bibiri bikomeye cyane ikintu cya mbere abantu bari kurwana nacyo gikomeye kuruta ibindi byose ni ikintu cyitwa pressure abantu bari bashyiraho pressure y'amagambo gutya na gutya umusore bamuvuga gusambana mu rusengero bakamutegeka kurongora vuba tuguhaye umwaka urongore muri uwo mwaka kugira ngo tukubone ko utari umusambanyi koko by'ukuri ibyo bintu biragora abantu rero abantu barwana n'ikintu cyitwa pressure abantu bari gushyirwaho pressure uzarongora ryari ni ryari uzakora akazi ibintu nk'ibyo ngibyo bijyanye n'ibyo ngibyo icyo ni ikintu cya mbere abantu bari kurwana nacyo ikintu cya kabiri abantu bararwana n'icyo bita uburenganzira bwanjye iki umuntu akoze wamubuza ko ati ngiye n'uburenganzira bwanjye gukora ibi kugenda gutya na gutya na gutya na gutya kanaka ngendaho umuntu akakuvuga biturutse mu ko wamuhumurije ikindi ari igihe nk'iri umuhanuzi Imana ishobora kunyuzamo ibintu ugahandurira umuntu runaka Imana yakunamyeho gutya na gutya na gutya yajya kubibwira abandi bene se akabivuga bitandukanye n'uko abimubwiye mu rusengero habamo intambara nyinshi ibyo ni ibishaka kugarura ariko iyo uzi ubwenge urwana uceceka yego urakoze cyane kuko Imana yemera ko izo ntambara zitugeraho se kandi turi mu kwagura ubwami bwayo ni ukubera ko intambara ari ibikoresho by'Imana Imana izi kunyuzamo kugira ngo ukomere umutima nta butayu nta kanani baho Imana ikunyuza mu butayu kugira ngo use naho ujya use n'ibyo urimo kuko umuntu waciye mu bikomeye nawe arakomera kandi agakomeza abandi nta muntu ukomeza abandi atarabanje ukomera kandi kugira ngo ukomere bisaba guca mu bikomeye nawe ariko umuntu ari kubicamo ntamenya ko Imana iri kumucisha muri ibyo kugira ngo azakomeze abandi rero impamvu umuntu aca muri ibyo bikomeye kandi Imana yabyemeye ni ukugira ngo namara gukomera akomeze abandi urakoze cyane uramutsumenye ko umuntu yagiye kuzirika amasezerano yawe n'ibindi ari ugenda kuvuga kandi mukorana umurimo w'Imana biragoye ko wagenda ugasengana n'umuntu bakababwira ngo ngaho ngo nimusuhuzanye muhana Kristo umuntu wabyitwara mute tubwizo kubwo gukiranuka utangira gukoresha ubwenge bw'Imana buriya abantu babimenye badukurikiye kuri Nkunda Gospel mu by'ukuri iyo umaze kumenya kuri guca mu rugamba bitoza guceceka nicyo gisubizo cy'ibintu byose guceceka kugenda gake cya kabiri no kwihangana ugatuza biragufasha muri urwo rugamba muri ayo makuba uri gucamo biragufasha cyane yego byaba byarakubaye ugaye no mu rusengero ukahura n'umuntu usubizi ko ari we muntu uri kugushozaho intambara biragorana cyane nkanjye nigeze kuba muri korali biragorana ko ufata abantu babiri hari nubwo abantu bayobora amakorali bakora kugira ngo barimye biyunge
hari igihe rero umubwira ati hari ukuntu barinjye barimba akora ibyo bita majeste maritime ukambwira ati muhoberane urabona hari abarimbye barimba kandi barahoberanye gute bamwe bajya bagirwaho kabona bamwe banze guhoberana kuko nuko aturana himigisha kandi we ntashaka akagira umugisha ibyo bibaho cyane byambaye guhura n'umuntu ukwanga kandi ntaho wamushyira muri kumwe mwisi harwa mukora umurimo w'Imana bibaho no mutuza abantu bakora ugasanga umuntu umwanzi wawe wa mbere ruharwa n'uwo mukorana akazi ahantu wamushyira rero icyo ukora n'ikintu urihangana gusa iyo umumenye biga kumushyira ku ruhande cyakabiri ugafuka mufungirana nyuma y'ubuzima bwawe nimo ndibaza ngo ufunge waramusoye cyangwa wanyuze ku ruhande ntiwamusoreza ndashaka kutubwira iyo scenario rimwe byigeze kumbaho nshwana na perezida wa korali icyo gihe twabibona na korali ndamubwira nti uhereye uyu munsi ntuzongera kunsohoza sinzongera kuvugana nawe tubyemeranya ko ntabwo nizongera kuvugana n'undi turashwana neza gutya bagati sinzongera kuvugisha nawe ntuzongera kumvugisha nti ntabwo nzongera twahura ku rusengero wagaca ha nange ngacanga tugakomeza rimwe imana inuma w'umukozi w'imana yaraje avuye cyangwa kure araza arambwira ati nazanywe nawe imana yambwiye nkwatuze kwica umuntu nge ntabwo nishe umuntu sinzi no kubaga n'inkoko nibyo bintu ntabwo nabishobora arambwira ngo hari umuntu wishe amfata ukuboko arambwira ati ngwino nkwereke umuntu wishe kuko icyo gihe yaransanze ku rusengero tugiye gutangira amateraniro antungira urutoki muri korali anyereka perezida ngo uriya mugabo uri wagaze ariya ngo waramwishe se gute kandi ari muzima ngo igihe umubwira ko utazongera kuvugana nawe ngo azajya acaha nawe uce hariya ibyo bintu bibaho byambayeho uri kurumva uwo munsi narihannye kandi burya mu rusengero mu mana umuntu agenda akura atera intambwe ava mu bwiza ajya mu bundi uva ku rugero rumwe ujya ku rundi icyo gihe kandi ubukire mu bebe mu mwuka ugenda ukura umenya ngo kumbe bitwara gutya na gutya na gutya ariko burya ntabwo upfa kubimenya ako kanya byoroshye urakoze cyane hari abadukurikiye bari mu Rwanda bari mu bindi bihugu bya Afurika Kenya Burundi hari abari ku mugabane w'u Burayi hari abari muri Amerika Aziya Australia tunabasuhuza cyane ubutumwa wabaha abo bose badukurikiye bari ku Rwanda izo ntambara zo mu muhamagaro n'ubuhe no gukomerera mu muhamagaro kuko umuhamagaro urakuvugira kandi umuhamagaro ukagukomeza ukaguhisha ukakurinda ibyo byose iyo wemeye kubamo uragukomeza kuko hari abatsindwa akabivamo bagacika intege kuko ni rya jambo Yesu yavuze ngo ibisitaza n'ibizabura kuza ariko ababizana bazabona ishyano bazahura n'ishyano rikomeye rero icyo nakubwira wowe mwene data dukurikiye nuko wihangane kandi usenge kuko gusenga biraguproteja biguha imbaraga zo guca mu ntambara zikomeye hanyuma ukazitambukamo nkaho zidahari kandi ukizirimo ukamera nkaho uzarangiye kandi ukizahagazemo rero nabwira bene data gusenga icya kabiri guceceka ntibiri guca mu bintu wigenda ubwira abantu kuko hari ugufasha hari igihe ubwira abantu ukaba uri gufasha abakuvuga kwivuga icya gatatu nabagiraho inama ntukwisobanura mu bibazo igihe cyose uri mu bibazo ntukajye bisobanura icya kane nuko nta murwaza mu kigeragezo iyo uri mu ntambara uri mu bigeragezo ujye uceceka ubwira Imana ngo mvugira kuko iyo wivugira ntabwo Imana ikuvugira ariko iyo ucecetse Imana irakuvugira nibyo ngibyo murakoze cyane wow urakoze cyane reka udushyire imbere y'Imana umunota umwe kuko Imana itwambikiye imbaraga hari abadukurikiye bari muri izo ntambara bari muri ibyo bigeragezo hari n'abagiye gutangira guhura nazo kugira ngo Imana ibakomeze Mana mu izina rya Yesu Kristo ndagushimira ko ujya wemera ko umuntu aca no mu ntambara kugira ngo akomere kuko ibikomeye nibyo bikomeza abantu ndasenze kugira ngo ukuboko kwawe kwiza ukomeze uyu mwene data mushiki wacu uri mu ntambara zikomeye mukomereza umutima mukomereza amaboko umurwandi ntambara zinize atazi ndasenze kugira ngo umuntu wese mwami Yesu Kristo wadukurikiye ubura ntambara zo mu rugo mu muhamagaro cyane cyane kuko ariwe twaganiriyeho umukomeze kandi umuhundi mutima agire wa mutima muri Kristo Yesu kugira ngo abashe guca muri ibyo byose icyo musabira cyane ni ukugira intego kugira ngo umuhe umutima wo kugira intego agire ibyo arenga agire ibyo avamo ajye kure y'izo ntambara uri Imana igikomereza umuntu mu ntambara muha umugisha muha imbaraga umuha ubwenge bwo kurwana izo ntambara urakoze kumuha ibirenze byo musabiye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo nsenze nizeye amen Xavier wakoze cyane Imana iguhe umugisha nakoze cyane kuntumira ndishimye urakoze cyane nshuti namwe twabanye tubashimire cyane tubasabira ngo iteka akomeze kuba mu ruhande rwanyu mu byo murimo munyuramo byose tabira umugisha David wadufashije kuri kamera kugira ngo ikiganiro kigende neza nsabira umugisha kandi na Emmy Hakizimana nawe wadufashije na Christian Bayisenga shalom